Kera habayeho umugabo, bukeye ashaka umugore, babyarana umwana w'umukobwa mwiza bamwita Nyamashya. Nyina akaba umubyeyi mwiza, akamutoza imirimo myiza kandi akamutoza n'imico myiza kugira ngo umwana we azavemo umukobwa mwiza. Umwana na we arabimukundira amubera umwana mwiza, imico yose myiza nyina yamutoje arayubaha arayikurikiza. Nuko umwana amaze kuba umwangavu, nyina wa Nyamahe arapfa. Nyamahe asigarana na se, ise nawe akomeza kwihanganira urupfu rwa nyina ariko ntibyatinda. Ise yitwaga Muhoza. Hashize iminsi ashaka undi mugore. Umugore ashatse ageze mu rugo araza amubera umubyeyi gica. Yanga Nyamahe akajya amukoresha imirimo y'uburetwa, akamuteranya na se, akamubabaza buri munsi. Ariko Nyamahe arihangana kubera ko yari yararezwe neza, yari yaratojwe neza, akomeza kuba umukobwa mwiza. Hashize igihe Nyamahe amaze kuba umwangavu, amaze gukura, aza gushaka kujya kwa Nyamuhanzi nk'abandi bakobwa. Abakobwa ba kera bajyaga kwihangisha amenyo kugira ngo bazabone abasore beza babasaba. Nuko aza gusaba mukase uruhushya ngo azajye kwa Nyamuhanzi nawe gukoresha amenyo. Akibimikoza mukase amutera utwatsi, ararumwima yanga ko ajya gukoresha amenyo nk'abandi bakobwa. Buracya abandi bakobwa barongera baragaruka baza guhamagara Nyamahe ngo bajye kwihangisha amenyo nawe azasabwe ashyingirwe. Nyamahe arongera abibwira mukase, abimukajeje nanone arabyanga. Abwira abo bakobwa ati nimugende, Nyamahe ntago arahirira inyana ubwatsi, nta n'ubwo araha abana amata, nimwigendere azajyayo ikindi gihe. Hashira igihe Nyamahe akomeza kuba umwana mwiza mu rugo, arera barumuna be abana ba mukase, nabo baza gukura. Bamaze gukura nyina abaha uruhushya bajya kwikoresha amenyo, ariko Nyamahe ararumwima. Nyamahe arakomeza arihangana, ntiyabitindaho ntiyanabyitaho. Nuko Nyamahe amaze kubona ko atazabona uruhushya rwo kujyayo ku manywa, yigira inama yo kuzajyayo nijoro. Bumaze kwira, imirimo yose irangiye, yambara uruhu rwe rwiza, araboneza ajya kwa Nyamuhanzi. Agitirimuka aho ahura n'abakobwa bavayo, asanga ari beza cyane, arangije araturika ararira, avuga ati muka data yanyanga arakangwa n'Imana. Nuko arakomeza agera ku giti cy'umurinzi cyari munsi y'urugo rwo kwa Nyamuhanzi. Akihagera yumva Nyamuhanzi aramubwiye ati aho wajyaga urahageze. Nyamahe araza, nuko Nyamuhanzi amutaka ubwiza aramunoza, amuha n'amenyo y'urwererane. Nyamahe arishima cyane. Nyamuhanzi ati ngaho rero genda ntuzamara kabiri utarasabwa, maze ureke kwanduranya na mukaso. Yungamo ati ntuzerekane amenyo yawe. Nuko umukobwa arakimirana bataha. Ngo bajye kubona babona Nyamahe arasa n'inyenyeri. Barangije barumirwa, barumuna be ishyari rirabarya cyane. Mukase nawe atangira kumugusha neza, ariko undi akanga guseka. Abwira abakobwa bati nimukureyo amaso, yahanzwe ubwiza n'ubundi yarabusanganywe. Ariko akomeza kumuvunisha imirimo yo mu rugo. Nyamahe nawe akomeza kumubera umwana mwiza, ntiyinuba, ntiyarakara kandi ntiyababara, akomeza kuyikora nk'uko abitegetswe. Nuko ise Muhozi we nta kintu yari abiziho, ntago yari yarigeze amenya ko umugore we yamwangiye umwana, kuko Nyamahe ntago yigeze ashaka guteranya mukase na se kugira ngo adasenya urugo rwa se. Yahoraga yicecekeye. Nuko hashize igihe Nyamahe aza kuza kubona umusore umubenguka, baza kuza kumusaba. Bamusaba ku manywa, nimugoroba se aramushyingira. Umukobwa aragenda arashyingirwa, atandukana na mukase. Ariko mukase bimwanga mu nda, ntiyishimira ko umwana w'umukobwa ashyingiwe, ahubwo atangira kumuteranya n'iyo yashatse. Akajya ababwira ati muramenye dore mujyanye umukobwa w'igitsina, ntagira uwo asekera. Nyirabukwe ubwo abaritaye mu gutwi. Nuko bimutera amatsiko, arangije aramugenzura, asanga koko umukazana we adaseka. Nuko aza kumuteranya n'umugabo we, umugabo we ariko ntiyabyitaho. Umugabo we akajya amwihererana akamubwira ati Nyamahe, wasetswa n'iki mugore wanjye? Undi akamwihorera, akamubwira ko Imana yabimubujije, ahubwo akaririmba ati: "Naho waza ubwawe sinasekera abana, naho wazana umwami sinasekera abiru, naho wazana imfura sinasekera abiru, naho wazana Imana sinseka. Ese Nyangoma ya Muguya nsekera iki?" Umugabo akamwihorera. Bukeye Nyamahe amaze kugira imbyaro 5, abantu bose baramuzira, bamuziza yuko adaseka. Asigara akunzwe n'umugabo wenyine gusa. Abantu bose bibanga mu nda, nuko baza koshya umwana we w'imfura bati: "Ubwire nyoko agusekere, urire ahubwo ugeze n'aho gupfa." Umwana ati: "Koko aho nabereye sindabona mama aseka." Umwana araza yicara iruhande rwa nyina, aramubwira ati: "Nsekera mama." Nyina aranga. Umwana ararira arapfa. Nyamahe arabihisha, yifasha umwana bamuhamba wenyine, abeshya umugabo we ngo yagiye kwa sekuru. Nuko bukeye boshya undi mwana wa kabiri, nawe bigenda kwa kundi, nyina yanga guseka. Umwana ararira ageze aho arapfa. Barangije boshya n'undi mwana we wa gatatu ndetse n'uwa kane, bose bagenda babwira nyina bati: "Mama aseka." Nyamahe akanga guseka, abana be bakarira bagapfa. Nyamahe yemera ko abana be bapfa aho kumena ibanga ry'Imana, akomeza no kutagira ijambo abwira umugabo we. Umwana wa gatanu, ari nawe w'umuhererezi, nawe araza abwira nyina ngo: "Mama, wasekeye." Noneho Nyamahe biramuyobera, agiye gutera agahinda umugabo we atazashira. Umwana atangiye kwinginga nyina ngo amusekere, amukubita mu mugongo aramuheka, yenda amata yicara ku ntebe. Nuko araturika ararira, avuga ati: "Nyamuhanzi wankuye ahangaha, utuma ntandukana na mukadata, umbwira ko utazamena ibanga, sinarimena, none ungize ute? Ihorere Mutesi, niwanga guhora ngushyire uwakumpaye. Umvira nkuguyaguye mwana wanjye." Ngo ajye kumva yumva umwana mu mugongo arapfuye. Nyamahe nawe abona ararigise, arigitana n'intumbi y'umwana yari ahetse. Nuko yumva Nyamuhanzi iramuhamagaye iti: "Humura mwana wanjye, sinaguhemukira kandi waranyumviye." Nuko aramuzura, azura n'abana be bose, arabamwereka bose uko ari batanu. Amuha inka ngo aba yarahawe na ba sebukwe iyo batamuziza ko atabasekera nk'abandi, amuha n'abagaragu n'abaja. Nyamuhanzi ati: "Genda maze ujye usekera abantu bose." Nuko Nyamahe aragenda, ahingutse mu irembo ry'urugo rwe n'umugabo we, ashagawe n'abana be n'abaja be n'inka n'ibisabo, aza asekera umugabo we. Umugabo we amubonye ati: "Ngwino gitare kintwaje ubugingo." Nuko barahoberana, umugabo we arabyukurutsa, inshuti ze ziraza barishima. Umwami aza kumenya ibyabaye, umugabo wa Nyamahe amugira umutware, amuha inka n'imisozi. Nuko Nyamahe n'abana be n'umugabo we babaho neza, baratunga baratunganirwa. Sinjye wabaye.